Clarisse Mutesi, Captain w'ubwato muri Gofan Company. Nakuze mbona amazi nkurira ku Kivu, nkura ari ibintu nkunda, mbona abantu batwara ubwato, nkura ari ibintu nkunda nk'umwana wakuriye ku mazi. Ndavuga ati why not, ntatwara ubwato. Igihe natangiriye gutwara ubwato mu mwaka w'2022, Company Gofan niyo yamfashije, impa amahugurwa na certificate inyemerera gukora kinyamwuga ntwara ubwato. Baje no kumpa akazi ko gutwara abantu mu bwato. Imbogamizi nahuye nayo nk'umukobwa ukora uyu mwuga, icyizere gike mu bantu nabaga ntwaye, bumva ko umukobwa adashoboye atabageze aho bagiye wenda amahoro, bashobora kugira ikibazo kuko batwaye n'umukobwa, ko bamenyereye gutwarwa n'abasore, bakapteni b'abagabo basore, bakumva ko umukobwa we atabishobora, batari sefu. Gusa uko iminsi yagendaga iza ntwara abantu, baje kungirira icyizere, ubu ntwara abantu nta bwoba bafite, bumva ko bari sefu, bumva ko n'umukobwa bishoboye. Umwuga wo gutwara ubwato ni umwuga wakora ukagutunga wonyine, kuko n'ubu ngubu niko kazi mfite karantunze, mbasha kubona ibyo nkeneye bikesha umwuga wanjye wo gutwara ubwato. Inzozi zanjye muri uyu mwuga ni ukwagura iterambere ryanjye, icya kabiri ni ukwagura imikorere mu buryo bwo gutwara, nkagira ubumenyi mu gutwara ubwato bwisumbuyeho ubwo natwaraga. Ikindi ndifuza guteza imbere urubyiruko bagenzi banjye mu matrening, cyane cyane urubyiruko rw'abakobwa bagenzi banjye. Inama naha abakobwa cyangwa abagore batinya imirimo bavuga ko yagenewe abagabo cyangwa abasore, inama nabaha ni ugutinyuka, bakumva ko nta kazi kagenewe umugabo cyangwa umugore gahari, bagatinyuka nimba bakunze ikintu bakagikora, ntibatinye ngo aka kazi ni ak'abagabo, aka kazi ni ak'abasore.